Rusitomu nawe gira icyo umubaza. Nawe ahita ahaguruka aza amubaze. Narashe umuntu ndeba, arabeshye. बड़ा भाई, आप यकीन के साथ मुझे- कह सकते हो कि आपने मुझे Urabyemeza neza ko wambonye ndi kurasa bosi wawe? क्यों, आपको याद Cyane, we ntabwo ubyibuka? मेरे सामने बाबा Warashe Vikiramu mpari ndi kubareba. बड़ा भाई, मैं फिर से आपसे पूछता हूँ। Ndongera nkubaze bwa kabiri. मुझे देखा? Wambonye mfata imbunda nyitunga bosi wawe, murasa mu gatuza? Milord. Nyiricyubahiro, bera n'ibiki? इसको खामखा डरा। Ari kugerageza kumutera ubwoba mutunga intoki sha. मैं समझता हूँ कि विटनेस अच्छी तरह से जानता है Umva. कि अदालत में झूठ Uwo mutangabuhamya ndakeka azi ingaruka ziri mu kuba yatanga ubuhamya burimo ibinyoma mu rukiko. Muze yarikanga, ibintu byo kubeshya mu rukiko bigira ingaruka. Hari igihe bagukubita nk'itanu ati washatse gufungisha umuntu w'abandi ubeshya. बड़ा भाई, जब आप कमरे में आए विक्रम के, तो उस कमरे का हाल क्या था? Winjira mu cyumba cya Vikiramu byari bimeze bite? कमरा तो पूरा तहस नहस था। Icyumba cyari cyangiritse. Irrelevant. Wari wari ibya mu gitondo, ari kubaza ibibazo bidahuye. Your Honor, just give me. Ibyo mbaza birahuye. We mu munota umwe nkugaragarize ukuri. Thank you, Your Honor. Urakoze, nyiricyubahiro. आपने नाश्ता किया? Wari wariye ibya mu gitondo? Yego, nari nariye ibya mu gitondo. वैसे आप नाश्ते में रोज क्या खाते हैं? Ku biryo bya mu gitondo ukunze kurya iki? Vada pav. Ndya pancake. आप vegetarian हैं? Porridge. Ni ukuvuga ngo uri wa bantu batarya inyama, yego. उस दिन आपने नाश्ते में क्या खाया था? Uwo munsi wari wariye iki mu gitondo? मुझे याद नहीं, लेकिन इसमें से ही कुछ हो। Ariko ni kimwe muri ibyo mvuze, kuko nyine sinjya n'ijya ibintu nyine birimo inyama. कमरे में आए क्यों थे? Waje mu cyumba rero gukora iki cya bosi wawe? Kuvuze ngo narashe bosi wawe ari mu cyumba cye, wamurashe, namurashe, we wari uje mu cyumba cya bosi gukora iki? Nimba nari nje kureba bosi wawe mu cyumba cye kandi wari wariye ibya mu gitondo, wari uje kureba bosi wawe mu cyumba uhakora iki, kandi njye wari ugiye kumureba nk'abandi bakire? We nk'umukozi wakoraga iki mu cyumba cya bosi wawe? बाबा से पूछने आया था कि वो Nari nje kubaza Vikiramu ibya mu gitondo ashaka ngo mbimutegurire. Hey, wari uje kubaza bosi wawe ibya mu gitondo ashaka ngo bimutegurire, usanga ndamurashe, ndi kumurasa. Yahita aza hano mu mafoto ya foto wahabereye icyaha, hafotorwa ibintu byose. Umusaza arabeshya. इन तस्वीरों Nureba hano mafoto mfite imbere yanjye sausage. hano, urabona ko uno mu gikoni hari hamaze gutegurwa sosiso, umureti na toast. जो विक्रम मखीजा का नाश्ता। Vikiramu Makija yagombaga kurya bya mu gitondo. None uno mugabo arivugira ngo सिवाय mu nzu nta wundi muntu wari uhari usibye we na bosi we. अब बड़ा भाई, None se ये मत कहना कि wimbwira ko उस रोज से आप non veg शुरू uwo munsi wari wahisemo noneho kurya breakfast iriho inyama kandi udasanzwe urya inyama muri vegetarian? Muzehe, mbega ahantu bamufatiye, nimba utahumvishije neza, muzehe aravuze ngo njye nari namaze kurya ibya mu gitondo, ngo impamvu nari ndi mu cyumba cya bosi uzi ukahamurasira ngo nuko nari ngiye kubaza bosi ibyo kurya bya mu gitondo ashaka ngo njye kubimutunganyiriza. None mu gikoni ko wari uhari ndi kurasa umuntu mu gikoni, umureti n'amasosiso byari bihari, byari byateguriwe nde? Bivuze ngo komande bosi yari yayitanze kare, cyangwa se wari uri kuyitunganya. Ntabwo wari uri mu cyumba uje kubaza bosi ibyo kurya ari buze kurya, kuko wari wamaze kubitunganya kare. Ntabwo wari uhari ndasa umuntu, nicyo bisobanuye. Dore ngo arinyuramo azana amafoto arayabereka. Umuntu uri kuvuga ngo yari aje kubaza bosi we ngo ibyo agiye kumutegurira bya mu gitondo yari yamaze kubitegura kare, cyangwa se yari ari kubitunganya atarabizanira bosi. Muri make yari abeshya ibyo kuvuga ngo narashe bosi we, ngo nawe ngaho ahagaze ngo ari kumubaza ibyo ari bumutunganyirize kandi yari yamaze kubitunganya. Urabeshya muze, ni imyaka yawe ewe. बड़ा भाई, Muze araturika ararira, mumbabarire. Abasaza disi bavugisha ukuri. मुझे माफ। Mumbabarire, ni ukuri sinzongera, mumbabarire. ये खंगानी साहब ने मुझे Umushinjacyaha niwe wansabye ngo mbeshye. था। Njye nari nibereye mu gikoni, numva amasasu aravuze, nirukanka njya kureba ikibaye, तो बाबा nsanga Vikarama aryamye hasi, commander साहब हाथ nsanga uyu musirikare amuhagaze hejuru afite imbunda mu kiganza, ariko sinamubonye n'amaso yanjye amutunga imbunda ngo amurase. Ibyo ni ibintu bibiri bitandukanye kuba.